Moto ndayifite iwanjye, ndayifite. Ndayifite, ariko baranyishe we. Urayizana ye, urayizana na. Ushaka kwitwereka? Moto ndayibereka, hari aho nayihishe, ndayifite. Uwo mwafatanyije muri uru rwego? Oh, dore uyu mukobwa yarambwiye ngo uriya muhungu n'umwe n'ikizengere, ngo yarisindiye, ngo aranywa n'ubundi moto akayirata mu muhanda, ngo wayitwariye. Njyewe ntabwo nzi ko abaganga bashobora kugaruza moto bishoboka, ariko na nyiri kuyiba ubwe arimo aremeza ko ihari kandi ajya kuyigaragaza aho iri. Ntabwo rero dusanzwe twebwe tubyemera ko abo baganga babaho. Uko bimeze koko, uyu muntu ugiye kumubohora rwose, ava aha ngaha asubire ibumuntu bwamucane mu nda. Bose babyeyi, ngeze mu rwose ntabwo nzongera kugira. Ugende. Ngo umenye ko wakwibye moto? Njyewe narasohotse ngiye kwihagarika, mbura moto. Wa mukobwa twari turi kumwe nawe nkabona ari kunyishisha ukuntu, agati se moto yanjye ntabwo waba umenya ahantu yaba igiye? Ngo wapi, ngo simbizi nanjye, ngo abandi twari turi kumwe. Kandi nahise nkeka yuko ari we wabikoze, ko yamaze asohoka hanze nkabona ari kujya kuri telefone. Ewa, nuko nabuze moto. Yari chéri wawe cyangwa n'umukobwa mwari mwabanye? Kwa kundi uhura n'umuntu mu kabari nyine mukikundana, nta byari birenze kabisa. Aragukosora. Fo. Arakosoye. Ewa, ndamutse nyibonye byaba ari byiza cyane kabisa. Abaganga, ewa, wamfashije wanyiritse Sasa kabisa. rero nanjye buriya twakoze ikiganiro kuriya, kuko yambwiye ngo atanga iyo serivisi, ko ikintu cyabuze ashaka kukigaruza. Reka umuntu abe ntabwo nzi ahantu ubu ngubu ari, ngo muhamagare numve atubwire ahantu ari, ngo niba afite akanya tujye kumureba, ntaribi turebe niba yadufasha. Sibyo? Abinkoreye kabisa. Halo? Oui. Mwiriwe dogita. Ndakumva, ndakumva. Meze bitera? Meze neza. Ese ko wabuze, dogita? Ni ka kazi nyine umuntu aba yihugiyeho mu kazi. Rwose nagushakaga, hari umuntu wari wambwiye ngo sinzi ukuntu wamufasha, yabuze agakoresho ke, kandi ntabwo sinzi niba ufite umwanya cyangwa wambwira nk'ahantu uri kugira ngo muze aze mubonanire arebe niba wamufasha. Yari yarabonye bya biganiro duheruka gukora, aravuga ngo akaba yakuvugisha. Ngenda ahantu bita muri bar convention. Reka turebe ko twafata akamoto, turebe ko twakugeraho mu muganirize, mwumve ikibazo afite, niba mwagikora. Numumpamagaye mu kanya mbabwira ko ndi mu kabari convention. Okay, rero nk'uko bisanzwe cyangwa se ko wanabyumvise iyo nkuru, nibyo, ibintu byatwaye tukaza kubigaruza. Ariko mbifashwamo n'uyu muganga tumwe turi kumwe nawe, ni umudogiteri inshuti yanjye, akorera hano ku Gisenyi, ni inshuti yanjye, niyo mpamvu n'ahangaha yaje kunsura. Ibyo twari turi kumwe, inama nk'iyo kugeza amahirwe ahubwo ugasanga turi kumwe. Koko birashoboka, biragaruka? Oya, ibyo byo ni ibintu bishoboye, ni ibintu bishoboye. Ibyo bya moto byo, uretse na moto n'ibindi byose turabishoboye kugaruza. Hano pe, hano nkoreye Upfa kuba gusa ibyo usabwe uza kubyubahiriza. Ikibazo pe, amasaha byose nta kibazo. Bamubwira nawe ko Iyo moto imaze igihe kinini tuyitwaye? Ni iminsi 3. Moto yawe ni ubuhe bwoko? Service. Umwanya mutoya nyuma y'isaha moto yawe yagarutse ibyo mu mujyi wundi. Tegereza rero, ibyo tujye kuze uri buze kubikora, ariko moto yawe yitegereze, nyuma y'isaha uwitwaye uri buze kumubona arayizana. Wihanganye, nyuma y'isaha uri kwibona. Mwamukoze pe, mwamukoze kabisa, n'indi Imana yabibona umwana neza. Oya, humura, humura, moto urayibona, nta kibazo. Uko babibwiye, nyuma y'isaha uwayitwaye arabagaragaye. Uretse na moto, ikigaragara cyo uwayitwaye n'ubundi ufite uwayigambaniye, uwo mwari kumwe niwe wayigambaniye, niwe watumye iki kibazo kiba, watumye moto yawe igenda aho mu kabari mwari muvuga. Uwo mwari kumwe w'umukobwa niwe wayitwaye. Donc bibara nk'aho ari wowe wayitwaye, kubera ko nimba ari wowe wayigambaniye, ni nawe ari urumva nawe ni wayitwaye nyine. Ubwo rero gusa icyo twemereye ni uko moto yawe iza kugaruka igariwe n'abo ngabo, yaba wayigambaniye, yaba n'uwo nguwo wayijyanye, bombi baraza bayizanye kugeza mu isaha 1 urabona igisubizo cya moto yawe. Uretse na moto n'imodoka, n'ibitari imodoka n'iki na moto n'ikindi byose, nta kitagaruka, nta kibazo. Sawa. Wa mugabo yibye moto, ndabona asa nkaho bamugezeho. Reka turebe muganga, tumwegere, tumubaze ukuntu bimeze. Ese uriya ni wa muntu? N'uyu nguyu navugaga n'ubundi. Uriya ni we? Uyu niwe navugaga rwose.